Mu mwaka w'igihumbi na magana atandatu na makumyabiri n'ibiri ubwami bw'abami bwa Espagne bwari bwakusanije zahabu yose yo ku mugabane wa Amerika. Byari biteganijwe ko uwo mutungo wose ugezwe i Burayi muri Espagne utwawe muri ubu bwato bwari bufite izina rya Atocha. Mu gihe Atocha yiteguraga guhaguruka, impeshyi yari imigera ku mpera zayo. Byari nko mu kwezi kwa 9. Ubwato Atocha bwahagurutse mu kigobe cya Mexique nta kibazo na kimwe bugize, ariko bugeze ku birwa bya Florida bwahuye n'imiyaga iteye ubwoba. Imiyaga yateje ibiraba bikomeye cyane mu nyanja ku buryo ubwato butari bugishobora gukontororwa, ahubwo butangira gushwanyagurika. Bwahereyemo hagati burashwanyuka, imizigo yose bwari bwikoreye irarohama, abakozi bose babwo bararohama, n'ibice byabwo birohama mu mazi. N'ubwato bwari bwikoreye ubukungu bw'agaciro ka miliyoni 500 z'amadolari ku ihunjisha rya none. Iyo mitungo yose yarohamye mu mwijima w'inyanja. Bamwe mu bari muri ubu bwato babashije kurokoka kubera ko aho ngaho impanuka yabereye hari ubujyakuzimu buto kandi hari hafi y'inkombe. Ubu ngubu naho bita Key West. Abo bose barokotse baravuze bati yego, ubwato bwarohamye kandi bwarohamanye na bwa butunzi bwose butagereranwa. Mu kinyejana cya 17 ibi byago byabayemo nta basare kabuhariwe babagaho. Amatanke ya oxygene nayo ntiyari yakavumbuwe ku buryo bari kuyifashisha kugira ngo binjire muri ayo mazi bajye gushakisha ubwo bukungu bwari bumaze kurohama. Iyo mpamvu ubukungu gahoro gahoro bwagiye bwibagirana, cyane cyane ko ubwo bwato butari bwaguye ahantu hamwe nka Titanic, ahubwo imiyaga yari yabushwanyaguje ku buryo buri gace kabwo kari kagiye ukwako. Nyuma y'imyaka myinshi, ikintu cyonyine cyasigaye cyibukwa mu nkuru y'ubu bwato ni bwa bukungu bwari bupakiye muri bwo. Icyatumye nabwo bukomeza kwibukwa ni ukubera ko bwari bwaranditswe neza. Bari bazi ngo harimo ibintu bingana gutya na gutya by'ubwoko bunubu byapakiwe mu buryo bunubu. Muri izo nyandiko hari handitsemo ibibumbe bya zahabu bigera ku 150, ibibumbe 1000 by'ifeza, ibisanduku by'ibiti 50 byari byuzuye ibiceri bya zahabu na feza. Ibyo bibumbe bya zahabu na feza buri cyose cyari gifite uburemere bwihariye kitanganyaga n'ibindi. Byibuze mu buryo bwo kugereranya, buri cyose cyari gifite amagarama 620. Ibyari byuzuye ubu bwato byose ubishyize mu giciro cy'uyu munsi yakabakaba miliyoni zigera kuri 500 z'amadolari y'Amerika. Iminsi yarashize, imyaka irashira, indi irataha, ibinyejana bihereza ibindi, kugeza mu kinyejana cya 20 ubwo nta muntu n'umwe wari uzi inkuru y'ubu bwato, uretse gusa abanyamateka bamwe na bamwe hirya no hino mu isi bari barasomye mu bitabo bitandukanye ko hari inkuru nk'iyi. Gusa abo bose ntibari abantu bashobora kujya mu mazi ngo bashakishe ubwo bukungu bwarohamye mu myaka ya magana yarashize. Kera kabaye haje kuboneka umuntu umwe witwaga Mel Fisher, umunyamerika wari warihebeye iby'ubusare no koga mu mazi menshi kuva mu bwana bwe. Uyu nguyu nyuma y'uko ashatse umugore nawe w'umusare kabuhariwe, bashinze ishuri ryo koga muri Los Angeles ya California. Kubera ko koga byari umwuga we ndetse n'umugore we, gutoza abasare byabaye akazi kabo ka buri munsi. Ako kazi kabo bagatangiye kuva mu myaka y'1950 kugeza mu myaka y'1970. Ibizwi neza uko uyu mugabo Mel Fisher yaje kumenya inkuru y'ubwato Atocha. Birashoboka ko wenda yaba yarabisomye mu nyandiko runaka, cyangwa se wenda hakaba hari umwe mu bantu bari bazi iyi nkuru wayimubwiye, bityo akaza kumenya ko mu majyepfo ya Florida higeze kurohama ubwato bwari bwikoreye ubukungu bw'akataraboneka, kandi ko kuva bwarohama kugeza icyo gihe nta muntu n'umwe wigeze abasha gukurikirana ubwo bukungu. Mel Fisher, umugore n'abana babo 5 bafashe inzira bimuka muri California berekeza mu majyepfo ya Florida. Bari bafite amafaranga azabatunga mu gihe gito, bari bagiye kumara bashakisha ubwo bukungu bwari bwararohamye mu myaka ya kera. Batangiye mu mwaka w'1973. Buri gihe cyose babonaga umwanya bambaraga imyambaro yabugenewe, bagafata rukuruzi bakinjira mu mazi bakajya gushakisha. Mel Fisher n'umugore we ntabwo babaga bari bonyine, ahubwo babaga bari kumwe n'abandi basare kabuhariwe babakoreraga nk'abakozi babo. Nyuma y'umwaka umwe bari bamaze gushakisha mu birometero bibarirwa mu binyacumi, ariko bari barataragira icyo bageraho. Nyuma y'uwo mwaka Mel Fisher yaje kumenyana n'undi muntu wari umunyamateka witwaga Eugene Lyon. Eugene yari azi ibintu byinshi ku bwami bw'abami bwa Espagne,
akimara kumva ko hari umuntu uri gushakisha ubwo bukungu yasanze Mel Fisher aramubwira ati nje kugufasha gushaka ubwo bukungu. Bagiranye amasezerano, Eugene amubwira ko hari amakuru yamufasha agiye kumushakira akayamuha, maze nawe yazaramuka aguye kuri ubwo bukungu akamuha ijanisha runaka. Iryo janisha ntabwo tuzi ngo ni kangahe kwijana kubera ko nta hantu namwe ryigeze ryandikwa mu mateka. Mel Fisher yarabyemeye, gahunda barayinoza. Eugene Leo yerekeje mu bubiko bw'amakuru inyandiko z'ubwami bw'abami bwa Espanye. Ni ibintu bitari byoroshye na gatoya, kuko kujya mu bubiko bw'inyandiko ugashakishamo inyandiko zo mu myaka ibarirwa muri 200, 300 yari ishize ntabwo byari imikino. Yarashakishije ku bw'amahirwe yaje kugwa ku mpapuro zanditswe mu mwaka w'1626, ni ukuvuga ko zari zaranditswe nyuma y'imyaka 4 gusa bwa bwato bumaze kurohama. Kuri izo mpapuro zishaje hari handitseho inyandiko igira iti hafi y'ikirwa cya Marquesas Keys twahashakiye ubukungu ariko ntabwo twabonye. Gusa handi twamenye iterambere ry'icyo gihe uko ryari rimeze ku buryo babashije kugera ku ndiba y'ayo mazi muri icyo gihe. Eugene akimara kubona aya makuru yahise yihutira kuyamenyesha Mel Fisher. Aramubwira ati ngaya makuru nabonye, birashoboka cyane ko ubwo bukungu bwaba buri hafi y'icyo kirwa. Mel Fisher, umugore we n'abakozi babo bashakishirizaga mu birometero 100 uvuye ahavugwa muri iyo nyandiko. Bafashe inzira berekeza ku kirwa cya Marquesas Keys. Kogera mu mazi y'aha ngaha ngo byari bikomeye cyane kubera ko ubujyakuzimu bwayo bwari metero 20, kandi icya kabiri cyatumaga haba habi cyane nuko amazi y'aha hantu yasaga n'ayanduye ku buryo umuntu yarimo atabashaga kubona imbere ye neza. Ibingibi byatumye Mel Fisher akoresha ubundi buryo ku buryo ataza kwiga y'amayeri, akazi ke kari kagiye guhagarara. Fashe pompe y'amazi ayizirika kuri moteri y'ubwato, noneho ikajya igenda ipompa amazi y'urubogobogo yo hejuru ikayasunikira hasi ku ndiba y'inyanja, noneho y'amazi meza agasa n'asukura hahandi hatabona neza bakabasha kureba imbere yabo. Ntabwo byatinze bahise bagera ku gace k'ubwato bwa kera, gusa nanone ntibari guhita bemeza ko ari agace k'ubwato barimo bashakisha Atocha. Gusa ako gace kabongereye icyizere cy'uko hari icyo bazageraho kizima byanze bikunze. Baravuze bati niba hano hari agace k'ubwato biranashoboka cyane ko hafi aha ngaha twahabona ubwato, maze bakomeza gushakisha. Bamaze amezi menshi bashakisha, ari nako bagenda bahura n'ibikoresho by'ubwato kandi bishaje cyane, bigaragara ko ari iby'umbihe bya kera. Urugero, bahuraga n'inkota, ibyombo bya kera uko babibonaga, kandi bakagenda babishyira ku gishushanyo batahana hatoraguye iki n'iki gutyo gutyo. Nyuma y'igihe kirekire bashakisha, baje gusanga ibyo bikoresho bya kera batoraguye byose byarasaga n'ibiri ku murongo umwe, maze baribwira bati ubwato bushobora kuba buri hafi y'uyu murongo. Ibi ngibi byoroheje akazi kabo. Mu mwanya wo gukora ibirometero byinshi bashakisha, batangiye gushakishiriza hafi ya wa murongo, ariko ku bw'amahirwe make yabo mu gihe cy'imyaka 2 nta na gito babonye. Ahangaha Mel Fisher amafaranga yose yari yarizigamye yari amaze kumushirana neza, ububiko bwe butangiye kumuhamagara. Mu gihe Mel Fisher yarimo atekereza uko yazingutwa ngushya akajya gushaka ubundi buryo yabonaho imibereho, bitunguranye hafi ya hahandi babonye igice cya mbere cy'ubwato, bahabonye ibiceri bya feza bishaje cyane. Barakomeje barashakisha, bagwa ku bibumbe 3 bya feza. Barakomeje barashakisha hafi aho ngaho, ariko nta kindi kintu bigeze bongera kubona. Ibyo babonye babizamuye hejuru. Ibi ariko ni ibintu byongeye umuhate wa Mel Fisher. Ibyo kwimuka akajya gushakisha imibereho mu bundi buryo yarabihagaritse. Aravuga ati byanze bikunze tugiye kubigeraho. Ati dusubire mu mazi dukomeze dushakishe. Bya bindi yari yatoye mu mazi kugira ngo abashe gukomeza akazi ke, Mel Fisher yabishyize ku isoko, maze abona abaguzi batagira uko bangana. Ibyo yari yatoye byose yabisaruyemo ibihumbi 100 by'amadolari y'Amerika. Ahangaha yarabonye bije yo gukomeza akazi ke. Bidatize abakozi ba leta ya Florida barahageze, baramubwira bati ahangaha nta hantu ha leta ya Florida, bityo mwashakisha mwagira ibyo muzabona byose bizaba ari ibya leta ya Florida. Mel Fisher yarabwiye ati ibyo ntacyo bitwaye, ejo tuzajya mu nkiko. Bwakeye yaganiye inkiko kandi aratsinda, kubera ko amategeko ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika avuga ko uwo ari we wese witoraguriye ubukungu runaka buhita bubwe.
Mel Fisher yigeze akangwa n'ubutegetsi bwa leta ya Florida, yakomeje akazi ke ko gushakisha ubukungu bwazimiye mu myaka ya kera. Nyuma y'amezi makeya baguye ku duce twa bronze twanditseho izina rya bwa bwato Atocha. Gusa kuri uwo munsi batoraguye utwo duce mu nyanja haje umuyaga mwinshi uzunguza ubwato bwabo ku buryo bapfushije abantu 3 barimo abakozi 2 n'umwana w'umuhungu wa Mel Fisher. Uyu mugabo n'umugore we bari barihebeye amazi, gupfusha umwana wabo byarabagoye cyane, ariko ntibigeze batakaza icyizere ngo bareke gushakisha ubukungu bwazimiye mu myaka ya kera. Bakomeje gushakisha, imyaka 3 irashira, ariko nta kintu kizima bigeze bageraho. Urebye kuri iki gishushanyo mu nkengero z'uyu murongo hose bari barahajagajaze bashakisha. Mel Fisher ari Jeune wa munyamateka twavuzeho, inyandiko yose babonaga ivuga kuri ubu bukungu barayisomaga. Mel Fisher yaje kubona iyi nyandiko y'umwe mu bakozi ba bwa bwato wari wararokotse. Iyi nyandiko yavugaga ko kapiteni w'ubu bwato yari afitemo agasanduku kuzuye andi mabuye y'agaciro yo mu bwoko bwa emerald. Ariko Mel Fisher yasaga n'uwamaze guta icyizere, yari amaze kugera mu myaka 60 y'amavuko, yari amaze gupfusha umwana we, kandi ubutunzi bwe bwose yari yarabushoye muri iki gikorwa cyo gushakisha ubukungu bwarohamiye mu bwato bw'abanya-Espanya Atocha. Gusa akimara kubona iyi nkuru y'amabuye ya emerald yabaye nk'ubonekewe, yongera kubona indi mpamvu yo gukomeza gushakisha bishyizemo umwete. Ikindi cyamwongereye courage nuko icyemezo cy'urukiko nyuma y'imyaka 8 yose cyari cyaje kigaragaza ko yatsinze leta ya Florida, bityo ko n'ibyo azavumbura byose mu mazi bizaba ari iby'ijana. Yongeye kwiroha mu mazi, arashakisha, arashishikara, hashira indi myaka 3 kugeza mu mwaka w'1983 ubwo yavumburaga umunyururu ushaje cyane uziri ku bwato. Mel Fisher yaribwiye ati ubwato bugomba kuba buri hafi aha ngaha, atangira gushakishiriza hafi aho ngaho. Bamaze hafi indi myaka 2 bashakishiriza hafi y'aho batoye umunyururu. Buri gitondo binjiraga mu mazi bakavamo nimugoroba. Uko bashakishaga nta kintu kizima babonaga, igihe kandi nacyo cyari mu kigenda. Kigeze mu mwaka w'1985, Mel Fisher n'abasare be bari bamaze kurambirwa gushakishiriza hafi ya wa munyururu no kuri wa murongo. Aho baraharetse barahava berekeza hagana mu majyepfo y'aho ngaho bashakishirizaga. Aho ngaho ubwo bageragezaga kwinjira mu mazi, bahise bahasanga ubwato bwarohamye. Uwo wari umurambo wa Atocha. Ubwato bwari bwibereye ku gice cyo hejuru cy'amazi bwiruhukiye neza. Umusare wabugezeho bwa mbere yaragize ati, nagiye kubona mbonye ibibumbe bya zahabu, feza, ibiceri bya zahabu n'ibindi. Imyaka 16 yose y'umunaniro ashakisha, akabura umwana we, imitungo ye yose yarayishoye. Amaherezo Mel Fisher yarageze ku ntego ye. Ya nkuru y'amabuye ya emerald nayo Mel Fisher yari yarasomye yaje kuba impamo. N'amabuye yari afite agaciro karutse kuri kaza feza na zahabu. Ubwato bwari bupakiye kwari uduce twa emerald nziza cyane yo muri Colombia tugera ku 2,000. Emerald nziza cyane ku isi ikomoka muri Colombia. Fisher ku myaka ye 62 yari amaze guhinduka multimillionaire. Nyuma yo guhemba abakozi be bose, yasigaranye miliyoni zisaga $100 y'Amerika. Dukurikije ivunjisha rya none, aya ngaya arasaga miliyoni $300 y'Amerika. Bamutse yashyize mu manyarwanda yangana na miliyaridi 433 na miliyoni 889. Twandikira uwo mubare muri comment turebe. Abantu benshi bamaze kumva inkuru ya Mel Fisher, bakumva ukuntu yabonye miliyoni $100 yo muri 85, baratangaye cyane, baravuga bati mbega umunyamahirwe, iyo natwe tuza kuyagira. Nyamara ariko nta numwe wigeze avuga ko uyu mugabo nubwo bwose yagize amahirwe, ariko nawe yagize uruhare rukomeye mu kubaka ayo mahirwe. Yamaze imyaka isaga 16 yose yiruka inyuma y'ubu bukungu. Muri urwo rugendo rwose ibyo yaratunze byose yarabitanze. Umwana we yarupfiriyemo, yahanganye cyane bikomeye na leta ya Florida. Ubuzima bwe bwose yari yarabuhariye aka kazi, maze kera kabaye abasha kugera ku ntego ye. Uwavuga rero ko amahirwe ye yayubatse ntabwo yaba agiye kure y'ukuri. Ibi inkuru yakuryoheye, ushobora no kugerageza ukumva iyi ngiyi twakoze ku bana baheze mu buvumo bwa Femme Luang, ukumva urugamba rwo kuba rukorana rw'ukuntu rutari rworoshye na gatoya. Ushimiye kubana nanjye, wakoze cyane, naho ubutaha.